ariko sabasa umurabona ibintu tuzabishobora ko ibiki se mukecu umva nkubwire umukecuru ni nyoko wa nyoko wo kwa nyoko na nyoko wanyu eh ubwo sabo bose batukiye urinda unyise umukecuru se ungana nabibi waso urabona ntari igikwere rungura turi ibi ako ngiye ko wanyise umusaza ngana na sekuru wa sogokuru wa so wanyu gabanye gato rero gatumbe nawe gatumba umuduri ariko se mwebwe igihe mwahereye mutongana urumva ibyo ngibyo nibyo byatuzinduye murabona kwibaza ukuntu twakwikura muri ubu bukene mugakomeza kuzana ibintu nk'ibyo by'ubugoryi none se muti muke wowe uragira ngo dukure akazi ngaho nyumvira nk'iyi ngarisi abazamaze bagiye bana dukure akazi butuyu gusa none se wasadunda we utekereza kuzicara akazi kakakwizanira ngaho ujya kugashaka aho bishoboye ito uragacika ururimi cyangwa ucika umuntu wantumbiwe ngaho nyumvira nyaguturika ubwo se kuri kumutuka uturushije ntacyo mbarusha kuko iyo nza kuba mfite icyo mbarusha ntago mba ndi kumwe namwe mudafite icyo mumaze eee noneho ushatse kuvuga ko ntacyo tumaze ariko ibyo ni wowe ubivuze ariko se mama ubu nta na jobu koko ariko ejo bundi hari ahantu naciye hari itangazo riranga akazi ariko sinabyitaho aho hantu ni hehe se mama hatubwire twiraseyo mwirasayo se wagize ngo ni ugupfa kujyayo uko wibone tubwire vuba vuba nyine ikintu bisaba none se ubwo icyo dusabwa ntimucyumve ni umwifungo wa danje ubundi tukajya gusaba akazi dusa neza ubundi ibyo wagakwiye kubivuga twagezeyo uri mu mpinga ibyo kigo k'igifungo ku meza ari sharidani cyari duhembe ikofi ikabyina bitewe twiga imana dusenga duhembe gati nahita ibijyana aho twagiye duhinduka indara cika imiryango duhura na gihe dufata urugendo dukorera ibintu vuga isafari imizigo abafana batwumva joro turari imiriga ni kofi dushaka urukundo rw'injyana rwose bebe ni muntu dukama bifurisha uko tubyuka dushaka umufungo turinda umukino umuryango andi hateretse icumi cyangwa se icyangwa we kure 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 aha aha niho nababwiraga rero gusa mugabanye ibintu by'ibigambo yego twahabonye ahubwo se ko tutinjira winjira se aha ni kwa so winjira cyangwa ni kwa nyuma none se akazi turagasaba duhagaze hanze tegereza nyine dukomange baduhe karibu ngamu zibe rero ngo tuzibe uretse gukomanga bro urashaka iki se kandi hari akabazo nshaka kukubaza ngambaza akabazi imbwa amagufa ariko ako kantu ubucometsemo ntago ari sawa shambaza twinjirire ariko ntarire none se mani hano batanga ibizamini bimeze gute nganyumvira nk'iki gitoroma kweri urambaza ibizamini njye ntanga akazi none se ko narinzi kubizi kubera ko ari we mutindi dufite muri karitsiye gatindikirwe mu gitebo rero ntabyo nzi ariko iwanyu hari ishuri ryigisha gutukana ryaba rihari nturibere master ko numvisha undusha gutukana wa kigoryi aha ariko wowe waba uri perefe perefe na bene wanyu hase mani mwazi ibyo tugakora icyatuzanye kazi birinzi ibyi rero ceceka aha wumve nkome ugakoma urusyo cyangwa ukoma ingasi kakubayeho Turashize none muje hano kwendike twari tuje gusaba akazi muri kino kigo ngo gusaba akazi yego ubonye aho mugasaba rero ntimugasekwe kubera iki usuvuze gutyo nuko kuva ngeze hano nakoze imyaka 30 ntihembwa amezi atatu yonyine ngo se twaba twaje hano kwendike ntimwaje gusaba akazi se nk'uko mubimbwiye
ubwo se bagusigayemo amezi angahe? Aha. Nimugende yandane bamara kumpemba amezi bansigayemo namwe bazabahemba. Ine nangahe? Ndi mu amezi 300. Ni 17. Ariko uri umukorana bushake. Ndi Yesu se cyangwa ndi mukuru? Impamvu ni wowe yizi tumudahembwa. Gahembwe nkone cyangwa ibitotsi. Ariko se sekirite. Kubudahembwa nibyo bituma tukabigeza. Ziba gatukura inyama z'umuntu. Abantu rakumvisha. Nyumvisha ite. Basi se watubwiriye bose ko tumushaka. Bose. Cyangwa umwambuzi. Iwanyu bariya huye se. Ariko nta sekirite ashobora kuba yarababaye. Birumvikana mana. Umuntu umaze amezi 317 adahembwa. Ibyo se bisobanuye gutuka abantu ngo nuko adahembwa? Sekretari rero ndabona dukeneye abakozi babiri bo kudufasha mu mibereho myiza y'abana ndetse n'imikurire yabo. Yego rwose Bosh, biragaragara ko aba bana barererwa hano bari guta umuco rwose. Okay, ubwo umukozi umwe wa mbere azaba ashinzwe imibereho ndetse n'imikurire y'aba bana, gusa uwa kabiri azakurikira azaba ashinzwe amashami dufite mu ntara y'Iburasirazuba. Erega ni wowe sekereteri wa mbere mu Rwanda, uzi ko nari nabuze ikintu yakora koko. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Sata sata aho uba si inkuzi wa nyanimbwa indaya mbaya. Nese boss, konde yisura wayikaraze wagira ngo bagusuriye ku munwa byagenze bite? Ceceka gasura inzembe cyangwa usura ibikwasa. Ubundi gusinzwe kurinda igipangu, ushinzwe kurinda ibiro byanjye. Papi boss. None ko numva wenda kuwinjira urugi, urashaka iki? Hariya ku gipangu hari abantu bagushaka. Ni bande se? Ntabwo bazi, gusa mbonye basa n'ubusa mu zuri bwa mudadari. Genda ubabwire ngo ndaje. Ariko zamu ko yatinze ubu ni bari kumuhemba. Ubampemba? Ahembwe inkoni. None se niba bataguhembaga watinze. Ariko se ubundi urambazaho natinze urankoresha? Usibye no kugukoresha we nta naguhebebesha. Mwiriwe basha, twiriwe nyine. Hanyuma mwaje hano kumara iki? Twari twaje gusaba akazi boss. Ni nababwiye ko hano hari akazi. Ariko se boss, ko mbona ufite agashiro. Sam, nyitiriwe umuhungu dukomeze. Boss, waretse nkaza kumwica umaze kumuha amabwiriza. Ese waretse gushyogozanya na boss, tukareba ko twakibonera akazi. Mufunga iyo migo nanyu dukomeze se nyine. Ariko boss, ako kantu ubugobetsemo rero ntago ari hongo. Ziba se nyine. Aha. Okay. Noneho twakomeza n'ikizamini cy'akazi. Yego boss. Akazi turakabona ababwiraga. Ntihagire intumbi yongera kumwita boss. Iwanyu bariya huye se? Ucisha make ahubwo babwire. Okay. Twagiye guhera kuri wowe w'umukobwa. Uratubwira amazina yawe ndetse n'aho ukomoka. Yego ndabyumva. So. None se oya nako.
nta nkoko ibazwa n'inare ahubwo inkoko ibazwa na ngenzi yayo sekerite mumbari ushatse kuvuga ko ndi inkoko oya ntago uri inkoko ahubwo uri dendo ibyo kubyihorera ngo twagiye n'ikibazo cya mbere yego witwa nde ukomukahe nitwa niki inkomoka gasyata ukomoka gasyata mu barobyi yego niho nkomoka ndakurahiye wowe n'akazi wabona hanyuma se kuki atabona akazi bose ariko urumva umuntu ukomoka mu barobyi ikinyabupfura y'abana ari iki bisite se waramureze aha ngahakamubwo nejejwe no gutungama abantu twikomereze rataniki none se urumva tuguha akazi ko kurera abana wabikorote ye baba we nagakora neza cyane rwose ubusuba yurera abana umwe agakora ikosa wamuhanute umva nawe ra icyo nawe akivuna akaguru ariko narumiwe nese ubwo wamuhanye cyangwa wamuvunaguye nyine nakavuna kugira ngo abere abandi urugero ndakurahiye we nturi umuntu ariko nabikubwiye unyita umusazi ariko niwandenganya nanjye nabonaga ari umukozi mwiza ariko njye nabibonaga kuko umuntu ukomoka epfiyo za gasyata nta kindi yakorera abantu usibye kubakonyaga kakubayeho oya ariko bose urwo rwari urugero ngo reka nkubaze ikibazo cya kabiri wa mubaza utamubaza umenye ko akomoka gasyata iki nihe n'iryo wategurira abana bato amateke n'amadegede bagasomeza urwago ariko urabizi hano ntabwo dutekera abakarani amateke n'amadegede sizi n'ingurube wajya ngo namenya pe bose ndamukarabye baza abandi rekana n'uwo murobyi wo muri gasyata najye nyabarungu kuroba amafi nayabura yiyahura oya koko nta kindi kimukuye usibye kwiyambura ubuzima asubwo mwonye imyakazi koko oya uzakabona mu barobyi ahubwo twakomeje n'ikizamini cy'akazi akurikiyeho abahungu none se bose akazi gateye gate n'ugushaka umukozi uzaduhagararira amashami yacu mu ntara y'Iburasirazuba ariko ngewe rwose ayo mashami nayakontrola neza cyane wowe uri kunshura umwuka agenda agenda karakara kanyuzemo turatangira n'ikizamini giteye gutya witwa nde ukomoka he nge nitwa mutaji iwacu ni rwumbogo ngo rwumbogo yego nibyo wabyumvishe neza none ubwo ibijyanye no guhagarara amashami yacu wabishobora ute uwanya ari mu njere nibyo nize superior kakubayeho muri Uganda ariko oya ni mu Rwanda nge ndakureba nkabona waba umushumba mwiza wumvise nuko inka se sunuka inka gusa kanukira inzira nge ututse se oya si wowe gusa no muri kumwe ndamututse aro ni kuri delegasiyo nimuze mbere kundi mwica bose wambareye ko nazongera niwongera ndakwica murakoze bose twagiye n'ikindi kibazo iyo bavuze igihe nyankono wumva iki nge ubwo numva umuntu uhernye ku nkono nyine gahenera umugena cyangwa uhenere nyabingi ntago ari byo ubwo si insubizo utanutse wari kubiki ubwo se ndagututse cyangwa ndaguhanuri ubwo se niba umpanuriye untutse byagenda wikomeza kumbaza ubusa reka mbaza abakurikiye nyamara iyo ushaka ubu nsubije toka wowe tuyisangire ariko bose warekiye gutongana n'iriya demobe ukabaza abakurikiye yego rata sekereteri mwiza uwo mwiza ziba wowe aha bose turi kubaza ibibazo byoroshye kandi akazi gakomeye ok none reka mubaze ikibazo kizima mutima uke wi uryama sangaye iyo bibaye ngombwa ndaryama ariko se bose ibyo ni ibibazo oya wowe humura noneho ndaje mbabaze nitonze ibibazo by'imbatura mugabo ubaze vuba vuba intara y'Iburasirazuba igizwe n'uturere tungane ni turindwi bose ok noneho rero mugiye kumbwira amazina yatwo mutaji tangira umbwire Kayonza Rwamagana Bugesera Ngoma na Nyagatare ngaho zibudusigaye mutima uke yatuvuge hasigaye Kirehe na Gatsibo sawa rero ikizamini giteye gutya nuko mubimbwiye uturere ni turindwi mugiye gusura imisuzi irindwi myiza isukuye ihwanye n'umubare w'uturere mwavuze haruguru none se bose ko naje ntariye ndasura iki
ibyo sura ntago bindeba nushaka uzana amagara. Uzajya usura umusuzi uvuga n'izina ry'akarere usuze. Ubu ngiye gusura Nyagatare. Nanjye ngiye gusura Kayonza. Iwanyu bariya huye se? Nkurikijeho gusura Ngoma. Nkurikijeho Kirehe. Ngiye gusura Bugesera. Nkurikiye gusura kuko iyo simisuza ahubwo n'urwokotsi. Bose abahungu bashobora kuba barabuze munda batabora. Surumbiye imisuzi ari y'abantu bazima. Asigaye Rwamagana rero. Mugiye gusura umusuzi mwiza wa Rwamagana uwusura neza niwe ubona akazi. Njye wa Rwamagana nkwiteguye nabi cyane. Ubwo surasuze cyangwa uraneye? Uriya musuzi asuze uwujyanye muri regisipo wazo yabaye indi misuzi y'abasuzi b'ubusuzi. Wari wambona nsabiriza iwanyu ahubwo mu buryo rikodi tuze kohereza. Aro ni muri regisipo tuvugana. Muri cya kigo cyacu tuvumbuye indi porodagiti yabyara umusaruro. Dufite umusuzi uteye ishozi.